Hello nshuti za Renaissance 5 TV, turabasuhuje, tugarukanye episode ya kabiri y'inkuru ya Andrew. Mukomeze kudukurikira kuri uru rubuga rwa Renaissance 5 TV mukora subscribe, like, share, comment. Duheruka mama Andrew yikanze umuntu umukozeho. Reka dukomeze na episode ya kabiri. Muryoherwe kandi mugumeho. Ntibishoboka, ni wowe? Papa Fiston yakuruye agatebe yegera mama Andrew mu ijwi rituje, turi amahoro? Ntibishoboka. Madamu ageze mu rugo ambwira ko yakubuze, ngo anyuze ku iduka bamubwira ko utigeze uhagera kuva bwajya. No kuri telefone yakubuze, niko kuza niruka ngo ndebe ko uri amahoro. Yewe, ndi amahoro, abana bamaze kujya ku ishuri, nguma hano ntunganye uturimo. Niko kujya mu ntekerezo za kure. Mama Andrew yakomeje kubwira Papa Fiston byose, uko yasomeye abana urwandiko se yasize abandikiye. Mama Fiston nabo barahageza, ibiganiro ni byinshi, ari nako babwira mama Andrew amagambo y'ihumure. Bikanze Andrew n'abavandimwe batashye baza bagendera mu bicu, dore ko buri wese yari yatsinze bishimishije. Binjiye bati: "Murakaza neza abana bacu." Mama Andrew yahagurutse ahobera buri umwe ku wundi, ari nako asigarana indangamanota zabo. Barebye umusaruro bacyuye barabashimira, buri wese bamuha igihembo akwiriye. Bahana gahunda yo kongera guhura ku mugoroba nk'uko byari bisanzwe. Buri wa gatanu kwa Andrew mu rugo basangiraga buri kimwe, niwo muco papa Andrew yari yarabatoje. Amaze no gupfa barawusigasiye. Mama Andrew yagiye guhaha asiga abana mu rugo. Andrew na mushiki we bajya kwahirira inkwavu amasununu. Bagiye bakina agasaka ari kenshi bumva umuntu ubahamagara. Andrew, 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 fora ninde uguhamagara? Sindi kumenya ijwi neza. Ni mushuti wawe Gikabutura. Basekeye rimwe, Andrew ati: "Ese ni wowe? Ngwino hano tukubwire." Nuko yaje abasanga, ahageze inkuru ziba nyinshi, dore ko iyo babaga bahuye ibyishimo byabaga ari byinshi. Ese Gikabutu, none se mutuye hano hafi, ko iyo tuvuye ku ishuri ukomeza inzira yawe wageze inaha ute? Gikabutura yababwiye aho atuye, ababwira n'uko yageze aho, baramuseka nawe abafasha guseka biratinda. Bamusaba kuzaza kubasura ari muri weekend, arabyemera. Bahana gahunda, bamuha no ku nkwi z'imisave zari aho mu murima. Bamushyiriramo n'ibisheke bibiri, basezeranaho barataha. Ba Andrew bageze mu rugo bishimye, basanga mama wabo atarataha, gusa mama Fiston yari yahageze yatangiye no gutunganya amafunguro. Bidatinze na mama wabo yaraje, bakomeza kwitegura umugoroba, ari nako abana bakina bishimye. Papa Fiston yaraje aganira n'abana, ababaza uko biriwe, ari nako abacira imigani baryohewe buri wese. Mu gahe katarambiranye amafunguro aba arabonetse. Barambura agakeka hasi, bakwetura inkweto, boroshya imishumi, amazi yuzura akanwa, amaboko bayahata ibiryo. Bacishamo bakaganira, ibintu byabaye byiza, barishima karahava. Barangije kurya bazana n'icyo kunywa, ari nako bacinya akadiho banamwenyura. Ndumva umuntu ukomanga. DJ, gabanya gato numve. Papa Fiston yegera urugi ajya gufungura, abaye agifungura ati: "Ntibishoboka."